Kwiga Ikinyarwanda. Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima. Ntiwajijuka utazi gusoma. Iki ni ikiganiro Twiga Ikinyarwanda kigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza. Gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somumenye ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some. Ndabasuhuje banyeshuri bo mu mwaka wa gatatu. Nitwa Fideli, umwarimu wanyu w'Ikinyarwanda wo kuri radio. Nizere ko abantu bakuru cyangwa abavandimwe banyu babari hafi kugira ngo babafashe. Murasabwa gutega amatwi mwitonze amabwiriza mbaha kugira ngo mubashe kwiga neza. Muriteguye? Murakoze cyane. Mu isomo riheruka twize impuzanyito. Ninde watubwira igisobanuro cy'impuzanyito kandi anatanga ingero ebyiri z'amagambo y'impuzanyito? Ngaho bwira umuntu mukuru muri kumwe ayo magambo kandi unatanga igisobanuro cy'impuzanyito. Byiza cyane. Impuzanyito ni amagambo ahuje igisobanuro. Ingero ebyiri z'amagambo y'impuzanyito ni bwangu, vuba. Gukiza, gutabara. Reka nsubiremo. Bwangu, vuba. Gukiza, gutabara. Uyu munsi ndabasomera inkuru. Turiga kandi gukoresha amagambo mashya mu nteruro no gusubiza ibibazo byo kumva inkuru. Nkaba mbasaba rero gukurikira mwitonze inkuru nza kubasomera kugira ngo muze kubasha gusubiza ibibazo ku nkuru. Muriteguye? Kwiga Ikinyarwanda. Babyeyi, inkuru tugiye gusomera abana muri iki kiganiro iboneka mu gitabo cy'umwarimu gikubiyemo inkuru zisomerwa abanyeshuri kiri ku rubuga rwa Reb rwitwa e-learning.reb.rw. Niba ubasha kugikuraho wakireba ukajya ku rupapuro rwa 40 n'urwa 41 tukajyana. Niba utabasha kugikuraho ntugire ikibazo, urabasha gufasha umwana gukurikira isomo utagifite. Reka twumva aka karirimbo mu gihe mwitegura. Uyu munsi ndabasomera inkuru. Abana, mukunda kumva inkuru? Ni byiza. Inkuru mbasomera uyu munsi yitwa Amatungo ya Nyuye Imihigo.
Musi y'umutwe w'inkuru hari ishusho. Ngiye kubabwira uko nyibona kugira ngo bibafashe gutahura iki inkuru iza kuvugaho. Ngiye ndahabona umuntu ufite ubwatsi ushaka kugaburira amatungo arimo ihene n'intama. Ndahabona kandi isake ihagaze hafi y'umuntu uteruye ubwatsi bw'amatungo. Abana, none se mushingiye ku mutwe w'inkuru yacu amatungo yanyuye imihigo n'igisobanuro cy'amashusho maze kubaha, murakeka ko ari iki inkuru iza kuvugaho? Byiza cyane. Ntimuze kwibagirwa rero ibyo mwaketse inkuru iza kuvugaho, kuko tuza kubigarukaho nyuma yo gusoma inkuru yacu. Ngaho mwitegure dutangire. Kwiga Ikinyarwanda. Abana, mbere y'uko mbasomera inkuru, nimukurikire tubanze dusobanura amagambo aza kubafasha kumva neza iyi nkuru. Amagambo duhereyeho ni amatungo. Reka nsubiremo, amatungo. Dusubiremo twese, amatungo. None se bana, muzi icyo amatungo bisobanura? Amatungo bisobanura inyamaswa zororwa n'abantu. Reka dukoresha amatungo mu nteruro. Data aragaburira amatungo ye. Abana, mushobora gukora indi nteruro irimo amatungo? Ngaho nimuyikore, muyibwire umuntu mukuru muri kumwe. Murakoze cyane. Nimukurikire twige ijambo rya kabiri. Irindi jambo ni irayishwishuriza. Reka nsubiremo, irayishwishuriza. Dusubiremo twese, irayishwishuriza. None se abana, muzi icyo irayishwishuriza bisobanura? Irayishwishuriza bisobanura irayangira. Ngaho nimutega amatwi mbaho urugero rw'interuro irimo amagambo irayishwishuriza. Ihene yasabye inka ko bibana, irayishwishuriza. Abanyeshuri, mushobora gukora indi nteruro irimo ijambo irayishwishuriza? Ngaho nimuyikore, muyibwire umuntu mukuru muri kumwe. Murakoze cyane. Abana, ngaho nimutega amatwi mbasomera inkuru. Amatungo yanyuye imihigo. Abanyeshuri, ubwo amatungo yanyuye imihigo bisobanuye inyamaswa zorowe na nyuye imihigo. Mureke dukomeze twumve uko byagenze muri iyi nkuru. Amatungo yanyuye imihigo. Umugabo nyuye imihigo yari atunze ihene, intama n'inkoko akabikunda cyane. Urukundo nyuye imihigo yari afitiye amatungo ye rwamuteraga guhora yitaho. Ihene ye yakundaga guhebeba cyane, mu gihe intama yo yarangwaga n'umutuzo. Iyo myitwarire itandukanye y'ayo matungo yashimishaga nyuye imihigo. Icyamushimishaga kurushaho ni ukubona ihene yisimbagurika ikina mu kiraro, intama ihora ituje, ndetse n'uburyo isake yibika ikamukangura buri gitondo. Umunsi umwe nyuye imihigo adahari, intama ihamagara ya hene irayibwira iti, "Shuti yanjye, uyu munsi ndifuza ko tuganira." Ihene irayishwishuriza iti, "Ntacyo naganira nawe wa munyamwanda we." Ngo yarayishwishurije? Yego. Ubwo bisobanuye ko yayihakaniye. Mureke dukomeze twumve uko byagenze. Intama ibabazwa n'uko yiswe inyamwanda. Niko kuvuga n'agahinda keshi iti,
wanteze amatwi ukumva icyo nkubwira ukareka kunsamira hejuru. Nuko yanicisha make isaba intama gukomeza ijambo ryayo. Intama iti: umva rero muvandimwe, hari ikintu ushaka kukwisabira. Inshuro nyinshi ujya usakuriza ku buryo mbuza kwisinzirira. Ntiwamfasha byibura mu masaha nijoro, n'ujya ubeba cyane ukabikora gusa ku manwa. Ihene itera hejuru iti: umva mbese, kino kinyamwanda gusa, ndakwiyamye ntukivange mu buzima bwanjye. Ya hene isimbukira intama ngo uyitere ihembe. Intama isa n'ihunga, ariko ihene ikomeza kuyikurikirana. Isake yanyuye imihigo ibibonye, iraguruka ijya kuzikiza birayinanira. Ibonye ko biyigoye, yigira inama yo kuguruka ikajya gutabaza Nyuye imihigo aho yari yagiye kwahira ubwatsi mu kabande. Nyuye imihigo yihutira kuza guhosha amakimbirane hagati ihene n'intama. Ihene ibonye Nyuye imihigo ahageze iratuza. Nyuye imihigo afata ijambo ati: ninde wateje amahane mu rugo rwanjye? Ihene iti: iki kinyamwanda cyawe nicyo cyanyiyenzagaho gishaka kunkubita. Intama iti: mbega ikinyoma cyambaye ubusa, ndarengana rwose wabaza mugenzi wacu rusake yabikurikiranye byose. Isake isobanura neza uko byagenze nta kubogama. Ihene ikibyumva ihita yemera icyaha isaba imbabazi. Intama nayo ifata ijambo iti: ndakubabariye kandi nanjye umbabarire niba wumva hari aho nagukoshereje. Nyuye imihigo afata ijambo ati: mukwiye kujya mubana mu mahoro. Mwese mbatunze kuko mufite akamaro. Buri wese kandi agomba kubahira mugenzi w'imiterere ye. Nk'uko bitakorohera ihene kubaho ituje nk'intama, ni nako n'isake bitayorohera kubaho itabika cyangwa itaguruka. Nuko amatungo ya Nyuye imihigo ariyunga, yiyemeza kongera kubana mu mahoro. Abana, inkuru yacu n'ahangaha irangiriye. Turimo gukurikira isomo ry'Ikinyarwanda rigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa gatatu. Ubu noneho ngiye kubasomera inkuru ntahagarara, mutega amatwi kugira ngo mubashe gusubiza ibibazo nza kubabaza. Amatungo ya Nyuye imihigo. Umugabo Nyuye imihigo yari atunze ihene, intama n'inkoko akabikunda cyane. Urukundo Nyuye imihigo yari afitiye amatungo ye rwamuteraga guhora yitaho. Ihene ye yakundaga guhebeba cyane, mu gihe intama yo yarangwaga n'umutuzo. Iyo myitwarire itandukanye y'ayo matungo yashimishaga Nyuye imihigo. Icyamushimishaga kurushaho ni ukubona ihene y'isimbagurika ikina mu kiraro, intama ihora ituje, ndetse n'uburyo isake y'ibika ikamukangura buri gitondo. Umunsi umwe Nyuye imihigo adahari, intama ihamagara ya hene irayibwira iti: nshuti yanjye, uyu munsi ndifuza ko tuganira. Ihene irayishwishuriza iti: ntacyo naganira nawe wa munyamwanda we. Intama ibabazwa n'uko yiswe inyamwanda, niko kuvuga n'agahinda kenshi iti: wanteze amatwi ukumva icyo nkubwira ukareka kunsamira hejuru. Nuko yanicisha make isaba intama gukomeza ijambo ryayo. Intama iti: umva rero muvandimwe, hari ikintu ushaka kukwisabira. Inshuro nyinshi ujya usakuriza ku buryo mbuza kwisinzirira. Ntiwamfasha byibura mu masaha nijoro, n'ujya ubeba cyane ukabikora gusa ku manwa. Ihene itera hejuru iti: umva mbese, kino kinyamwanda gusa, ndakwiyamye ntukivange mu buzima bwanjye. Ya hene isimbukira intama ngo uyitere ihembe. Intama isa n'ihunga, ariko ihene ikomeza kuyikurikirana. Isake yanyuye imihigo ibibonye, iraguruka ijya kuzikiza birayinanira. Ibonye ko biyigoye,
yigira inama yo kuguruka ikajya gutabaza Nyuyimihigo aho yari yagiye kwahira ubwatsi mu kabande. Nyuyimihigo yihutira kuza guhosha amakimbirane hagati ihene n'intama. Ihene ibonye Nyuyimihigo ahageze iratuza. Nyuyimihigo afata ijambo ati: "Ninde wateje amahane mu rugo rwanjye?" Ihene iti: "Iki kinyamwanda cyawe nicyo cyanyiyenzagaho gishaka kunkubita." Intama iti: "Mbega ikinyoma cyambaye ubusa, ndarengana rwose wabaza mugenzi wacu rusake yabikurikiranye byose." Isake isobanura neza uko byagenze nta kubogama. Ihene ikibyumva ihita yemera icyaha isaba imbabazi. Intama nayo ifata ijambo iti: "Ndakubabariye kandi nanjye umbabarire niba wumva hari aho nagukoshereje." Nyuyimihigo afata ijambo ati: "Mukwiye kujya mubana mu mahoro. Mwese mbatunze kuko mufite akamaro. Buri wese kandi agomba kubahira mugenzi w'imiterere ye. Nk'uko bitakorohera ihene kubaho ituje nk'intama, ni nako n'isake bitayorohera kubaho itabika cyangwa itaguruka." Nuko amatungo ya Nyuyimihigo ariyunga, yiyemeza kongera kubana mu mahoro. Abana, inkuru yacu n'aha ngaha irangiriye. Babyeyi, nimwibuke ko mushobora gufasha abana banyu gusubiramo amasomo mubatiza telefoni, hanyuma bagasubiza ibibazo byoherezwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda. Ukanda kanyenyeri, rimwe, gatatu, kane, akadirishya, hanyuma ugakurikiza amabwiriza. Ahangaha haboneka ibibazo ku banyeshuri bose guhera mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza kugera mu mwaka wa gatandatu w'amashuri yisumbuye, harimo na TVT. Abana, inkuru mbasomeye yabashimishije? Ese muribuka ibyo mwari mwatekereje inkuru iza kuvugaho mbere y'uko dutangira gusoma? None se ibyo mwari mwatekereje mwasanze bihura n'ibyo twasomye mu nkuru? Reka turebe niba twumvise neza uko byagenze mu nkuru twasomye. Turasubiza ibibazo byo kumva inkuru. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo: "Nayahe matungo Nyuyimihigo yari yoroye?" Mutega amatwi nkibasubiriremo. "Nayahe matungo Nyuyimihigo yari yoroye?" Niba wibuka igisubizo, ngaho kibwira umuntu muri kumwe. Murakoze cyane. Ndizera ko mwese mwabonye igisubizo nyacyo. Igisubizo nyacyo ni: Nyuyimihigo yari yoroye ihene, intama n'isake. Nimureke noneho mbabaze ibibazo bisigaye. Mutega amatwi mbabaze ikibazo cya kabiri. Ni iki Nyuyimihigo yakundiraga isake ye? Reka nyisubiremo. Ni iki Nyuyimihigo yakundiraga isake ye? Bwira igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe. Murakoze cyane. Igisubizo ni iki? Nyuyimihigo yakundiraga isake ye ko yamukanguraga buri gitondo. Nimutega amatwi mbabaze ikibazo cya gatatu. Kubera iki isake yigiriye inama yo kujya gutabaza Nyuyimihigo? Reka nyisubiremo. Kubera iki isake yigiriye inama yo kujya gutabaza Nyuyimihigo? Bwira igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe. Murakoze cyane. Isake yigiriye inama yo kujya gutabaza Nyuyimihigo kubera ko yari yananiwe gukiranura ihene n'intama. Abana, ni irihe somo mwakuye mu nkuru twize uyu munsi?
Mu nkuru twize uyu munsi nkuyemo isomo ryo gufasha bagenzi banjye kubana neza. Igihe mbonye ntabishoboye nkaba nakwitabaza undi muntu kugira ngo afashe kubunga. Twiga Ikinyarwanda. Abana, byanshimishije cyane uyu munsi kubasomera inkuru amatungo yanyuye imihigo. Mwabyishimiye namwe. Dutega amatwi umukoro. Abana, ndagira ngo muze gushushanya ihene n'intama zimaze gusabana imbabazi zikiyunga. Nyuma y'isomo kandi uze gushushanya igice wakunze mu nkuru kurusha ibindi. Nurangiza ibyo washushanyije ubyere ku muntu mubana mu rugo. Iyi nkuru mukomeze kuyibwira abo mubana mu rugo ndetse mubabwire n'iki twigisha. Mukomeze kandi musome izindi nkuru mu bitabo byanyu. Musome n'ibindi bitabo mushobora kubona mu rugo iwanyu. Mushobora kandi gushushanya itungo ryabashimishije hanyuma mukaryereka umuntu mukuru mubana mu rugo. Ababyeyi namwe turabakangurira gukomeza gushishikariza abana banyu kwitabira iki kiganiro no kubafasha mu gihe barimo kugikurikira. Turabashishikariza kuzakurikirana andi masomo y'Ikinyarwanda kuri radio. Mwakoze cyane kwigana natwe. Nimumfashe dushimire UNICEF batwemereye gukoresha indirimbo nziza mwumvise muri iki kiganiro. Barakoze cyane. Babyeyi, iri somo ry'Ikinyarwanda abana bize uyu munsi mushobora kongera kurisanga ku rubuga ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda gishyiraho amasomo atandukanye rwitwa e-learning.rw cyangwa kuri YouTube channel yitwa Reb e-learning no kuri YouTube channel yitwa USAID Somumenye. Kwiga Ikinyarwanda. Iki cyari ikiganiro Twiga Ikinyarwanda gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somumenye ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga, some.